Iya nuko tugatangira bimeze bite nakubwiye ngo muri ukumvisha ari nkore neza bandebereho jumenye ko agiye gushya kaboy imundarasamye iya nuko dutangiye filime yacu bimeze bite rero ni True Art Entertainment bikazanye ndetse na Rock Entertainment ku bufatanye bimeze bite iya sibyo nuko dutangiye hey hano hantu ko agiye kugurumana ariko ndashaka kubereka izina rya filime ubundi mujya muvuga ngo ndakabya T-Series Music niho bakazanye hano hantu hazashya ryari ubonye ariko abantu barashe amafaranga yabo ngo bamumarize muri izi filime dore ukuntu baca mu masegonda biruka abo bantu bamenye mama miliyoni ariko dore ukuntu baca mu biruka mugiye nkubwira ati nawe zana amafaranga unyuze ahantu hanyuze ibindi bigo bikomeye wewe unatindemo kazuyaza ahantu ho kwamamarizaho ubwenge ubuhasigaye ni hano ku bantu bareba kure ariko Hey, bimeze bite nuko dutangiye dutangire hakuriro ku mazi bimeze bite nkuko nibasezeranije byibura duhinde duce mu cyumweru ni tubiri nuko dutangiye filime yacu dutangiriye hano ni ku mwaro barakwereka ruwasaga katururi iyi filime ni ya Nishikanti mugabo asaha ya mu gitondo mu mvura n'iki n'iki mu gasoko bimeze bite mugabo aza hano ajano kureba amafi iyi fi kano ni gato aragenda kanda kanda bya bintu nyine we nkorere ku mafara ukuri buyagoye amafara cyameze neza nimba ushaka amafi meza arenze yari hano ujye kuyirobera ujye kuyirobera hari abacuruzi bafite umushiha badafite agaserivisi keza ibyo arabireka azan uramubona ariko avuye guhaha utuntu tw'udufi n'iki utwenyanja umugabo yaje hano amazina ye kuri amwita John Abraham kugira ngo yabonye indabyo ziri hakurino umugabo asa nk'utishimye uko yakarebye indabyo ziri hano atangiye gusa nk'uwibuka yarebye indabyo hano katururi atangira gusa nk'uwibuka cyangwa se atekereza ku mukobwa kimwe muri ibyo uraza kurwara ubugiripe wanava mu mvura ni umukobwa yatangiye kwibuka icyo gihe ari kumwe n'umukobwa aho yagiye ngiye kuririmba indirimbo n'iki n'iki ni agakobwa bakundanaga yatangiye kwibuka umukobwa umukobwa amubwira ati ngiye ngiye kuririmba akaririmbo n'iki n'iki nuko dutangiye agahinde kacu kandi narababwiye ngo iyo ushaka kureba agahinde k'ubwenge jya utegereza agahinde ngiye kunaga hanze icyamamare John Abraham ni uwo musore ubona aratwika koko Nishikanti Kamati ndaza kumukwerekana niwe nyiri iyi filime munyibutse nyine umusore abonye indabyo akomeza kwibuka umukobwa asa nk'ubabaye hari n'igihe wabona atari kumwibuka ahubwo ari kuvuga ati kari agakobwa kankoresheje ibyaha kwibuka ati ibyaha kankoresheje ubu koko nzabibabarirwa ntimubibona icyo kintu gituma nirinda amasadunda mbona yankoresha ibyaha aribuka icyo gihe babaga bagiye ku mazi bagiye kurya isi yazaga ku mazi yambaye ikote na congo bimeze bite umukobwa ibyishimo byari bihari sinzi impamvu ari kubyibuka umusore utangiranye avuye guhaha ndetse asa nk'utishimye gusa urabona iki gihe yari yishimye n'iki n'iki buriya urukundo ruraryoha mu nsheri niko njya numva
abaruri mungo babishimye cyane Onika boy ubize utesera eh yamavuta niki niki katurori nakorino barakwereka ibyishimo byabaga bihari nakubwiye ngo uyu mwaka dutangiye hagiye guhira rimwe niwo directing zino filime umusore avuye guhana ibyo ari kugenda yibuka yibuka ku gakobwa yaguze n'indabyo nuko agenda uburyo umutambuka mukabona ko nyine ari umusore ufunzemo neza koko hey icyo umuntu atambuka ukavuga ati ni iki rwose avayo kugira hano soka yo agasambuwe kumbe nakana nakana gato mwana muto katururi sacur diamene umva ngiye ariko ntabwo nibye nukuri ndarahira buka paket binis ntabwo nigeze niba n'agashashi kamata nushaka usunansake kano kana menya ari akajura ngo nimba nukuri cyako nibyo gwinutsake uyu mwana menya asanzwe yiba harakana gatangira kariyeri kakiri gato school maj mene by mistake usi pipi ayush ko jante ho handsome Ayusha ari kiramuzi twahuriye ku ishuri kare ku bw'impanuka sare school na gasi fell gay none batangiye kuvuga ku bahungu je bihungu by'abagorye nta rugo mbikunda abahungu simba kunda barambangamira kana baragakingira na winsakuriza wa ruzingo naka uri umwana mubi nakana gabo rwara akayano rukingira nyakana kavumba we rebe kigabo cyicarana afite akaduka kagura ibintu byakoreshejwe umwana aje guteza ka iPad ke ngaho mama amafaranga bona ubugura ibintu byawe kazi yo bakabigurisha bagakubita amafaranga yako si 500 to this 500 umwana niki mene isme ne songs yari 250 nashyizemo n'indirimbo nazo urazishyura muri iyo iPad izi ndirimbo nashyizemo indirimbo za papa cyangwa none zo ntabwo uzinyishyuriye aka kana nakarara nimba k'ibi bintu kakaza kubigurisha kuri uyu musore ngo do oya kurayi umva buritse buritse agakubita si tubikemuye ibibazo twari dufitanye kabone ifi ni wiyigateze nkunda ifi we harahi noneho nkufumbye kano kana karya no mu bukwe kameze nka kaboy bidatinze kaje kurya mu bukwe bino si cyari cyo kana karamwereka n'agakufi ye sen yatangiye kwibuka wa mukobwa yibukaga bakundana cyangwa se bakundanaga ntabwo turi kumubona bamubwira ku gakufa kariko atakunda akazi ni iki ayo mafaranga ngo yarayakoresha iki ndagura turiya tuntu bashyira ku nzara umunsi umwe nanjye nzagira agasarode kwa firi gakora inzara za manikire na pedikire abakobwa twigana bajye baza nawe gusigira inzara se n'abahungu muri iminsi basigaye basiga inzara ba juno ese uri ibandi turi turi ketusa afite uri ibandi abantu benshi bajya bavuga ngo wakoze ibyaha ngo waje kwihisha hano mama wanjye nawe ajya amubwira ati njye nkwirinda ajya mburira nawe se wiho ntekereza hiki njye ntabwo mbyizera iwo ni mama wanjye ushe ni agaturanye ubwire mama ko ndi hano nari imarira ifi naje kurya mu bukwe mama amenye ko ndi hano mama w'umwana fayi turi nguyu bogari umukobwa wanjye nawe umari hano numvishwe ijwi rye iyo unywa ibimugi niko bigenda uyu mugore imenya nk'uru mugi ibimugi byinshi ntabwo ukingura uyagira gutya mama nabona amasahani abiri arabona ka kana kaje kurya mu bukwe kandi akana karashaka kubanza kwirira nawe misohokayo ndabizi uri hano waje kurya mu bukwe akana kagira gutya bagahereza isahani kwaje nakarara nako nakajura umwana wawe ari hehe urabona nari kurya urabona atari isahani imwe umwana yaba yansuye nkarya nde mbabarire ko kuri wenyine ubwo uri kurya wenyine ntago
warije umwana kureba. Uyu nawe yaje kugurisha kamera ni mama w'umwana. Uyu musoro uzana ibintu bishaje akabigura cyabyakoreshejwe. Hey. Nawe akabigurisha nibishyashya babifite barakurika mama w'umwana yamaze kugurisha ibintu ajya kunywa ibiyobyabwenge no kwitera ibiyobyabwenge akajya akikaragado akana kakababara kaba kumva amajwi ya mama wako niki niki gusakana nako nakajura ibaze mama nibandi ry'ibiyobyabwenge umwana yatangiye kwiba ku myaka ya mike uwo mwana arifuza kuzanarenga nyina mu mwuga katururi I promise. Mama ke friend jaise chale jayenge, main chali jaungi. Ndagusezeranye inshuti za mama nizigenda nibwo nsubira mu rugo. Kya bolte? Uzukuna abantu bakwita, bose bakwita bogari. Ndi kumwe kya kada? Je uzi sina bamimba? Umve. Nibo tati. Ntanubwo nkunda kurivuga izina bambyinirira. Ni izina baba kwita nyine ngakuri mu nyita ngo nkore neza bandebere. Je banyita puberi, ibaza kana. Nurene taya. Abantu bose bajya vuga. Je ushimwe. Mama wanje kimara kumenya ko anwite. Yakubise karaga puberi umugeri nyina arababara. Kwa kundi nyina uba warakaye uvuga ati ndatwite. Mama yisa kubita puberi umugeri. Uyu mwana avutse rero bahita bamwita puberi. Niko kazina bamuhimba. Ni Dusty Bean, ni Karisa yiko Bean. Mugabo yarababaye kumva ko kano kana mu mwako ni imeze nk'indaya ibiyobyabwenge byinshi akana mama wake akigatwita ngo yakubise puberi umugira akana ubukitwa Risayiko Bini ndasuza Risayiko Bini zose mikoroje na isa byumva hakorino katururi mugabo yaraye mu ntebe akana agashyira mu cyumba do yaraye nabi kureba kumba kana kacishene hano kazi kamwandikiye keneye ati nago nari mfite akantu ndivuga ushyire ku nzara keza karenze ariko ahote mu tuto lagera nizere ko kanuri buze kugakunda mbe kureba dora ko yakumusigiye ku nzara uyu mwana yibuke ngakunda gusiga inzara ibyo byarabaye katururi umugabo avayo mu gitondo mu gasuti k'umugabo ntajya apfa guseka umugabo ntacyo guseka abona hano gihari gisekeje hano yageze gutya akoreye kaka iPad yaguze n'umwana ugende yumvira utuziki n'umugabo utagira amagambo menshi utavuga ubona n'ubona ubasha kubyuka wisekera bukira wasetsemo rimwe jumenye kuri umunyamahirwe hari abantu bahora babyifuza bamaze nk'ukwiza ataraseka nta kintu kimwe gisekeje abona naho wiho sasuka ari hano yatangiye kwibuka umukobwa wa mukobwa yajyaga amubwira ati tugiye muri Seychelles mu birwa bazaga muri twa tumodoka tumeze nk'utwangiwe n'umukobwa bakundana n'iki n'iki icyo gihe ibyishimo byari bihari gusa uyu mugabo kuri munsi wa none ntago yishimye ese byagenze bite akomeza kwibuka umukobwa umugabo agira gutya kazani irusororo gahekenya gahekenya umugabo yarababaye katururi abashe kwibuka umugore we yakundaga wapfuye ndetse n'umukobwa we wapfuye umugore we yapfanye n'umukobwa kumbe wa mugore yibuka yapfanye n'umwana turaho babashinguye wakanerekera kwigira nkaho urengana kakana kakajura bagafasha mama we na telefone agira subiza bagahamagariye polisi kano kana yuke nakajura badana binginze uyu mugabo avuye asanga kana polisi bayigahururije gusa ntibikiwe muri guhantu hose ari imyanda imeze nk'uyu mwana windeba gutyo waruzinguye ni gutyo ababyeyi bawe bakwigishe kwitwara nenda kubwira ngo ibe igikapu marete y'undi mwana ntago nayibye igikapu cye cy'ishuri ahubwo gisa nk'icyanjye nari nayobye kano kana nakajura ngo marete y'uriya mwana twigana isa nk'iyanjye nayibeshyo arabeshya we ntago wigana na marete imeze nk'iyanjye mama ari mu rugo kano kana kari kibye bagafashe polisi yagahururije nta bantu se mufitanye isano ufite so nta papa ugira nta kana uyu arakareba
kumba kana kara mubonye papa wanje papa wanje dore nguri uriya niwe papa wawe uriya niwe papa kanukana nakajura uyagira isoni nago myari bisambo reka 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 ndakwiyamye warwana ubage wifashe aramwihakanye narinzi kariwe muvandimwe nsigaranye aranyihakanye yaramwihakanye co uyo sigarane mugabe yisozana icyana yagitaye mu manza dore icyana ngiki gusambe warakaye kamurakari sinakubujije kwibase kahita kivumbura kwiba ni ibintu bikari mu maraso katarori actually sine muje pekande go kari ra mwana twaherika nkishyure abyo nari biwana byihorere bachpan mein galtiya karte hain abandi teka bakora amakosa sikte ariko nanone bigira ku makosa bakoze paida karje se du abana bacu tubageje muri isi inchingano zacu nago ziba zirangiye inchingano su gutera inda ngo mwana avuke ka hefse ura mwana iteka mubona wenyine uskwa na vakdo ura mwana kene umuntu mwita umwa fiksiyo dese bakede pye ura mwana cyumwegera mubere nka papa mwite hazamera neza umusaza akana kivumbuye umupampe yarinze ko nsigaranye police mfatanye ihakanesha umuntu ntabonye ku rupfu rw'umubyeyi sinzamubone ku rw'ihene yanjye nibaha abana bakize twahuriye mu bibazo ukanyihakana se fake friend we no stress kazan subiza na ya iPad yanjye vuba imwe nakugurishije kare we muntu azajya abazanira iboro muna mwihakana subiza boro yanyu ibogari kamwita bogari amafaranga mfite yo kukusubiza none aha ariko akira kano n'umwana turishize kano kagufasha ko bacatan kakakurinda ikibi gutumare pasere ugiye cyose kano kano muzajya muri kumwe nta muntu uzigera kubabaza nakana ahita agacaho tubyarana bariko wanyihakanye imbere ya police police igiye kumfunga yambwiye akaje kari kari ngoza turaniwe papa kana kashano bogari we niko kamwita ese uterwa isoni no kwemera kunzi abantu bose bajya bigira nkaho batanzi urabizi iyo usa nabi uri umuntu nyine utameze neza muri sosiyete abantu barakwihakana tuwo muntu ntago muzi none sarafati ntago muzi wapi nanjye mubona gutyo mba mbona atanuzuye no ku ishuri mama yarambwiye ngo nindamukanyobye nk'inzira inkura ku ishuri cyangwa yibagirwa nimero ze cyangwa aderese nkabyibagirwa usinzirirwe ingaruka mu rugo n'ubundi sinkenewe mama wanjye yasinze cyane ababwira ngo nkenewe twakabaye twarapfuye nibyo byari kuba byiza mama wanjye ndamwanga pe aranabyibushye kubera akajya nankubita mama wanjye ariko weho bogari wumve ariko weho ni weho mubi cyane kurusha na mama ariko weho ntago nakwanga umwana yanga mama we kuko weho ndamutse nkwanze ubwo nta kintu kiri muri iyi si nazigera nsigara nacyo gukunda niyo mpamvu we ntakwanga weho sinshobora kukwanga nicyo kimbabaza kuba nashobora kukwanga ariko weho kabunyihakana ukereka abantu ko tutaziranye ati mama we ndabyemera ndamwanga umugabo yarababaye kana kamubwiye amagambo akomeye ati abantu bose ndabangana mama wanjye atari kuweho nkwanze ubwo nta kintu naba nsigaranye cyo gukunda muri iyi si nakana gato yageze mu rugo asanga mama we zamwumiyeho mama we wibuke ni isadunda ntago ura mu bibazo bari kumutwikisha cya hair dryer bya bindi mushyira mu misatsi bikayumisha bya seshi ibiki turabarara bakese mu rugo bimeze bite izina ry'iyi filime ninza kuri bereka murahita mwikanga bumenye ko nari na mugenzi wanyu umugore bari kumutwika kiracumisha imisatsi y'abakobwa cyangwa se abagore kandi bagafunga amaso umugore bari kumutwika ni mama w'uyu mwana umwana yitwa Naomi bimeze bite ibyo birabaye umugabo kugera kuri no yasanze ingufuri y'urugi rwe yapfuye ahita avayo igitaraganya bimeze bite arakurikira katurore umugabo arakurikira byifashe bite
nuko tugataji kurikira abagabo akana baragashimuse akana baragatwaye mama w'uyu mwana n'umunyabibazo anwe ibiyobyabwenge ntiwamenye icyo ari gupfa naba barara bamutwaye n'umwana we bimeze bite uyarakurikiye Bogari akana kamwita Bogari uyu mugabo ntago basize nariki ntajya afuga n'abaturanye ngo bavuga ngo uri umugabo yakoze ibyaha aza kwihisha hano nta muntu ajya afugisha hey yarakurikiye akana baragatwaye kandi akana kari kamaze kumubwira ati weho sinshobora kukwanga bagusubiza inyuma ukwezi kumwe mbere y'uko bira byose biba byagenze bite bagusubije inyuma h'ukwezi byagenze bite rero barakwereka mbere y'uko uramwana mushimuta badusubije inyuma hari icyo wabonye nabonye imyambaro yo ntakirenzeho urashaka iki kubera ibiyobyabwenge na bya byaha by'amabandi inaha urabizi nyine abakerarugendo ntibajya bava muri uyu mujyi wa Goa iyo visa zabashyiriyeho Goa ni umujyi w'ubukerarugendo uhinda ukurura abakerarugendo cyane harashya iyo tuvuze bizinesi y'ibiyobyabwenge muri Goa tuba tuvuze mantu ni uyu mugabo ucuruza ibiyobyabwenge uramubona ariko hari umuntu nyine uri muri bizinesi ukabona akaba yanaruhazora n'ibyishimo niba uzana ibiyobyabwenge n'ibindi byose byerekeranye n'intwaro uyu bamwita football ni umupampe we niwe cyegera cye mantu ga main business yahise amata yubahiriza amategeko yose ahawe na mantu adatekereje kabiri rugendo muri Goa baba hari ni umujyi ukurura abakerarugendo urundi babonye hano Edwin amno janda iyi sura niyo murayizi uyu niwe ukwirakwiza urumujyi hirya no hino agenda rujyana rukurana rujyana ahandi ariko azi ibyo akora neza bano ni ba Pereira ni abavandimwe ni babiri ba Pereira Luk na Kevin bafite aho bahuriye na Mantu bahura kenshi kuri business ntoya katururi uriya ni Andile bodyguard wabo umunye Thailand arakubita koko niwe ubakorera akazi ko kuba yakora ubugizi bwa nabi kandi nta kimenyetso asiga inyuma katururi uyu mugabo Jayarani baramufunze amusize ngo kuba wenda bari abavandimwe bakorana kuba bakuramo abantu nk'impyiko cyangwa ingingo z'indani mu mubiri w'abantu bakazigurisha buriya hari umuntu uri kwa muganga yabuze umuntu urupyiko yabuze umwijima hari abantu rero bagushimuta bakakwica umwijima bakawugurisha uwo muntu abakerarugendo benshi viza zibarangiriraho bashaka kongera iminsi inaha bikarangira bakoreshejwe bagashukwa ndetse bakagurisha ibintu byabo inaha iyo bigenze gutyo batangira kuba bakoresha abakerarugendo nk'abatwara ibiyobyabwenge kugira ngo barebe ko babona viza ibakura hano bayihaye nabo bagizi ba nabi barazibahimbira barabarara kandi bakoresha utwana tukiri dutonya mu gusabiriza abana basabirije bakajya ku ferisari ferisi umuntu ugomba gutanga narabibonye nyine ejo bundi nabajije abana barambwira ati njye ni mama wanumye buriya gusabiriza ku muhanda nda ferisa na papa bano barara bafite n'abana bajya gusabiriza ku muhanda twe turi abanyamakuru ntabwo turi abanyamakuru turi abapolisi कभी आदमी की कसम नहीं मिलती तो कभी सबूत नहीं मिलता तो कभी कोर्ट कन्फेशन नहीं मानता सर सफाई चाहिए तो इस वाटर टाइट होना चाहिए निम्बा तुरा बस कुरु मुझे तुगुमा कुजिर चुतुकुर ना बशिस गुप्ते कारु बड़ी कुई का कुबरा आर ये भी निब्जा बाय मेरे को भी रात को आता नहीं तुरा अब्जो से बीबा मुकुसान्य स्टेटमेंट इसो से मुकुइसी मेना सर वे मुकुइस फंडी वो नो मु पोलिसी इब्जो भी ना बाय जिमस को पोलिस मेरे कुई का कुई तो मांटू ना केविन ना लोक hakuninu nibyaha byinshi bibera hakuninu katururi tuvuye hariya ahantu harashya iyi si ntago yabaho itariho barutwitse barakwereka tuvuye hariya dore mama wa mwana abyina mu kabari burya yari umumansuzi wa wundi bashimuse bakamushimutana n'umwana we bagusubije inyuma ibyo yakoraga ukwezi gushize burya umugore yari umumansuzi mu kabari nibyo akora ndetse ngo n'ibiyobyabwenge byinshi byo twarabibonye umugore amansura mu kabari hano bimeze bite ni rutwitsi aba ari kubyina hano mu kabari ndetse yahatwitse koko Oh,
pombe muri ako kabarero winshi ni wandi batubwiye witwa football ni pape rikuru cyama tu Mantu umupampe winshi hano Mama wa mwana ni abyina mu kabari kakana bita Naomi bimeze bite To kazi kaba kari gukurwa kumbe afo hari abapolisi football yinjiye mu hano dasho minota 2 abapolisi bapo ni bagomba gufata bari abagizi ba nabi football ari hano duhamagara ikipe dufasha ufite ubwoba ntabwo dukeneye ikipe dutabara twinjire dufate football football afatwe kumbe football yamagaye mu seriveri muri akabari biteshagira tugire batani iki n'iki yamagaye mu seriveri muri akabari Mama wa mwana ni habyina mu kabari ngo bari gutwika nyine buri abantu bakeneye nyine barutwitse baruhure no mu mutwerega Umu seriferi bahamagaye yashaka kurino Aterikano umu seriferi ahita aterura igikapawe na football ahita cho urabibonye Umu seriferi yakiriye agapfunyika mu mukurikire Umuseriferi wa polisi baramubonye ko hari ibyo bamuhereje ati mumukurikire bimeze bite bano barariyo ko hari n'umuseriferi ubirimo Bimeze bite turacyari muri kakabari iki ibyo birabaye do namwe zonage we nako umunsi wundi oya polisi Do barakwereka wa musore ya Jean ndabifite ndaje kumbere hano mama wa mwana ya Jean ibintu by'abekwezi gushize wa museriveri urusenye kature ku mutwe cya gikapu umukobwa aragitwa kandi iki gikapu iki gikapu twakibonye arasohotse kwereka muri hangana yasubiyemo inyuma gato wa museriveri bahaye ibintu babaga bakora ibyo biyobyabwenge igikapu yari agihawe kandi polisi igikapu nagira gishaka mama wa mwana barakwereka cya gikapu yakuyemo ibiyobyabwenge byari birimo arabitsindira Football arahagurutse Seriferi yabuze yasohotse Seriferi n'ufite igikapu urabizi neza nta gihe dufite cyo kubasanya uyu mugabo nagenda birabirangiye urababona ni football ntegereje amategeko yawe sawa football umuhagarike yatanze igikapu uyakureyo akadobo hano vayo nyuma ye umupolisi kigabo ni kinyeganyega ndakwishe Do akurya katururi meze bite vayo abandi bapolisi football ni umusore baramuteranira kature afanda vayo bimeze bite ni ukudutangiye filime yacu yakureyo icupa ry'urwunge arabanza ararubogora ngo urwunge hakurya iriya kature ni urwunge mutwe gwibirenze wose kivayo do fande ku kigabo
ibiyobyabwenge abapolisi baje kubishaka barabibura ukwezi kose dukura gupfuye ubusa bakurikiranye bino biyobyabwenge biyobyabwenge bari baje gufatana umuseriferi we murekera kurakarira uwo mugabo aratubwiraho ibicuruzwa biri ibi moji kumbu wabyibye dore ngo uyu polisi yashakaga ni wa mukobwa cyangwa se wa mufiye Mary mama wa kaka uporse niche aniche abibwe bari hano umuseriferi yaje kuba amakuru mani ngiye bantu bangubise ikintu umutwe kigoryiwe bakwibye bate do hano twari turi cyo kuri wa museriferi bibye urumugi katururi uyu ni Kevin naruka mugi gusara kucyo warakaye gusa njyewe wakabaye ndakaye niwe bibye katururi bajase kubera ibi bitumye mumba cyane tusamjaisko mumenye n'iki cyateye ibiharu urumugi babusuwa rwibye ni mwa mwana nta muntu muri gowa wigeze atinyuka gukora ikintu nk'iki kunyiba nk'uko kugezana n'uyu nta munsi nta muntu uratinyuka kumpangara katururi abapolisi bari hano cya kindi barakiri ku nyiri cya football football ariko yonari yonasunema ijya ngo kuri uwo muyobozi wawe ubwire mantu iminsi ye bamwita ngo rwose ni icyamamara arenze ni umuyobozi bamwita umwami mwembi muzajya gereza mubwire ibikorwa bye bigiye kugera ku iherezo katururi mantu mantu do kubita abakozi be do abari gukubita abakozi be wabuze ibicuruzwa byanjye wa muginga urabivugaho iki Kevin ubu uragira ngo nshake detective watari ajye gukora iperereza arebe ninde wanyu ibi bintu ibyanduye muza n'izindi sho ni bosi barakwiba nyine akagutimbura katuri kandi abakubita nabo ni ibirara urebe mantu abagabo banjye bari kumushaka niwo mukobwa ni wibye urumugi ndetse ibyo bicuruzwa byo yatwe baraza kubibona ibicuruzwa ni urumugi mwaga banjye bari kumushaka turaza kubona ibicuruzwa kimusubiramo kigoryiwe n'uruhara rubi abantu barenga miliyoni icumi mu Buhinde bakoresha urumugi isoko ry'ibiyobyabwenge rirakomeye abarenga miliyoni imwe bakoresha za mugo na brown sugar और गवर्नमेंट का आंकड़ा इसका मतलब कम से कम 40-50 ना कुफेर नो मेरा भी इसका वन बनेगा मेरे उन्हें बकुरेशा मुगु रबीजी ये अब सोच नो नेरे इबा इतनी बड़ी मार इस सोकोर जा चुरी है शुरुचानी तू ये ने इसो कैसे सैंपु सैंप इसो सैंपु नहीं नज़िबो ना निकुतेंदी बुकुमेज़ गो मुमेरे को इस सोको तीन mu minsi itatu abarusiya bazaza gutwara ruriya rumugi ziriya sampo ikiruta izo sampo zibone cyangwa impyiko zawe ni iz'umuvandimwe wawe nzazigurishe ku isoko bano bagabo baranakubaga impyiko zawe bakazigurisha kigoryiwe azi kugira bosi uri umuntu w'umugabo akajya kunyuzamo n'inkisha nibwo umenya ko kugira bosi atari byiza murangiye ngira imana ngira ababosi beza benshi ntago nakorana n'imbeba bisaba kuba uri umubosi mwiza niba wumva umuntu twakora ujye umenya ko uwo muntu ari muzima ubwo umuntu tudakorana nimba adakennye ntago ashobotse ngiye nkorana n'abantu bafite amafaranga bya bimugi biri hehe za heroyine ndakubaza ibimugo biri hehe byacu vuga nanjye nakoze turagabana 50 kuri 50 uyu ni mama wa mwana ni ibyabaye imbere birasa nkaho ushaka gupfa ntabwo usa umuntu uri kumenyera wibiye urumogi wibye mantu ni umuntu batajya biba katururi ariko nino kumbi ngo ni Kevin barumbwiye atuye n'umuvandimwe we mushaka urumogi ntukwibwe ari guhamagara kirumunake kuki ariko atitaba kumbi dore kirumunake kiba kiri mu bakobwa n'inzoga iyo muvandi abanyabiyobyabwenge babaho neza urabona ariko mantu yagukubise se ni bose ni byiza gutekereza utuje wa mukingo uri kwinezeza ngende mu bibazo tuza muvandi barafukana
ndikwinezeza mwana uraho ndi hano acha sun ndagira ngo nyumve us waiter ki batti bujhne se pehle mere ukura mu servere mufata ngo yumvi akuyiba mukubitage kubitasi yumvishe parufe y'umugore ana umugore wabo wabikoze numwe ni ana ana umwe mu matsuzi ngo yumvishe parufe y'umugore mbere yuko mukubita ku mutwe ana umwe mu servere rero bahise bakugarura uyu munsi wa none bari bamenye kare wari wibye ibyo byabwenge wa musore buryo ubwo yataga yasanze mu rugo rwe yarabahagize urebe ibyabaye bagusubije inyuma coach chahiye me preacho uyu arabanza kuramo ibyo afite ni coffee mushaka muje kunyiba sale kapade dekha mare rebe imyenda yawe pocket mar lagte hain tujhe cyangwa urebe niya cyoreke katura ba bantu biba wa mugingo bakora mwambura icyuma ntavuka amagambo menshi hey nagikufi n'icyuma musoke musoke football ni cyoshye yabakira yashe rimwe hey byabaye nabyo tuzi byabaye nabyo tuzi hey uyeri hasi biju kuri telefone ni gabe wo kubikira uyarahamagara thoda problem dufite ikibazo urugo bagiye mu bayobye we dufite ikibazo bayobye bimeze bite uyari hano kumbe abo dusize bari kurwana football ni mba bamukubise igiki uyu mugabo ntasanzwe ntavuka amagambo menshi bodyguard umunye Thailand arinjira baratubwiye ngo ni indwanyi ntasanzwe munagira ingo yo telefone duhari nibiki galachurayo mwayobye mufi wanje bucece ntago twapfa kuvaho ejo ayise ane kugurishije kamera ane ni mama wa mwana kuko baguze kamera iyo kamera turayishaka ekdan bebi 15 din ka interest ariko iyo ashize umunsi kugeza ku minsi 15 samano wishyura 500 kugeza ku 500 nimba niguriye kamera nzayigurisha murashyira yuko nari nyimaranye iminsi ayo mategeko nayo tuzi kakare no niki Jaleo what? Fukana nawe bakurayo ana. Mama, yumva ka kana kari kumwe na mwe babafatiye hamwe. Au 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 au. Kana karamuruma. Kana karamuruma. Uyara byumva ku mwana bumumeriye nabi. Mama. Oh. No mwana na mama we. Kirwi rakne wali. Kirwi hai. Wagurishije kamera turi kumwe. Bogari we. Ibyo by'inyungu ngo ya 500 ngo cyangwa 500 byibagirwe. Sibyo? Mugabo fa yarumva bashimusa umwana w'inshuti we na mama we nubwo mama we bataziranye cyane abasubiza kamera yabo bari baguse. Uriya mugore yaraje agurisha kamera hano. Uyarebamo. Kamera hasi ntago ari bakeneye. Niho hari hari bya byo bya bwenge. Za sample kumwegera bikangamo babonye ibyo bakoreye muneko reba kuremona ahita yica ahita yica uyu ntiyanyeganyega kuba warasira umuntu iruhande rwe ntabwo bituma panika guma tubushe mugabo ni ikinya nta sara nta kintu kimukanga arabakurikira ajya kureba umwana byifashe bite ni hano twari turi ni hano twatangiriye umusore byirukangana ngo arebe bashimusa umwana nubwo babonye ibiyobyabwenge ku mwana na mumwe babatwaye ni hano twari turi yabakurikiye bimeze bite ese iyi filime yiswe gute nakubwiye ngo iyi filime ninkwereka izina ryayo urayitumenya ko nta mama ye koko ngore neza bandebereho iyi filime ntumenye ukuntu yitwa harahira rimu uyu mugabo ntabwo tuzi amazina ye bamwita Bogari gusa ni umusore mwiza wi Bogari akuriya nyine nanjye mba ndi kugenda nkabona abakobwa ruki ni Bogari ntaribase umuturanyi we n'umukobwa we babashimuse kuri polisi ese amagara polisi yego abaturanyi bawe babashimuse umva umupolisi serivisi ari guha umuturanyi ngiye kohereza umwofisiye duha aderese turebe urumva ko abapolisi ari guhamagara ntibi nabafasheho we duha aderese wa mujinga we kandi nimba ushaka gukina imikino ntugateshe umutwe polisi nyine yumva bano bapolisi nta gahunda bafite pe bano bantu yumvishe nta gahunda bafite dore icyashimusa umwana nicyagabye cyo kubikiri gwe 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 guys
sister bolta apne aap amabanda biri nkam ni handle ni umugabo umwe kumwito byabanani ruka ruka we brother aku dekhna chahiye yusa kumubona bijli tha bijli yarameze nk'umurabyo yihuse cyane ntago ugeze nyeganyega ubwo narasaga nyamunini namurashe kabiri ntiyanyeganyega koko umugabo ntabwo bakira uri chalai warashaka kwica umuntu horusner olak nahi kirengagije ibyo byako byari bihari nta kintu kimwe atinya achaye ibyo ni byiza cyane ipakara to chaye uwo musore rero tumukoresha umusore bagiye kumukoresha katururi donald chopologi urakora ibyo tukubwiye musore ejo hari ibintu uzatujyanira umusore batangiye kumukoresha uzakoresha imodoka ifite plaque barazimubwira umusore bahisemo gutuma nimba ashaka kubona uriya mwana baramutumye barashanga kumukoresha barashaka kumukoresha mu nyungu zabo nk'agatego umusore bahisemo bamuhamagara bamubwira ati nimba ushaka kongera kubona uriya mwana bamubwira imodoka ari bugenda agafata na plaque ahite yerekera bimeze bite umusore nawe nk'umuntu ushaka kubona karakana kandi karakana ni inshuti ye n'akana kamubwiye ati ntafite ati sinshobora kukwanga katururi umusore baramukoresheje avayo dore nguyu glove compartment call ifungura aho ngaho kuri ka kabati k'imbere imodoka arafungura hari bagafunguzo zano ni umusore bari kumukoresha kugira ngo yongere kubona kari akana n'akana k'agashuti ke nubwo atajya akavugisha cyane atajya akiteza ariko ni agashuti ke zano hari agapfunyika yahasanze hari inyubako bari kubaka imbere iri kubakwa na Kennedy sibyo injiniyeri genda uyiparike imbere ubaze umuntu witwa Mantu uwo mwana na Wumisi nuramukumaze gutanga kugapfunyika umwana turamuguha na Wumi telefone yishugunye hariya aza hano katururi mugabo yaje hano arebe n'ibiki wa mubwiye ngo atware harimo udupupe tw'abana tw'imodoka kurebamo indani harimo yakiriye agapfunyika do yakiriye agapfunyika hano bamwita Bogari hari n'ibiyobyabwenge iriya sifu y'ubugari mu nshiri bira n'ibiyobyabwenge dore wa mupolisi kumba ari hano ni resitora ya polisi ibi ni biki anti we ni we warura ibi samagwe ntabwo tujya turya ibintu bitariho inyama wana ni inyama ni iki yayirerimo ushaka kurya ifi n'inyama wishyura make urashaka kurya neza ukeneye ibyo bibaho avayo ni umupolisi ni muri kantine y'abapolisi hari abantu bashaka kurya neza bakennye yaje hano yakira telefone abapolisi hari telefone bakiriye nimba ari nde ubahamagaye sinzi umusore aza hano hey bagabo bavayo bamusatira abanza bikakuma mu rukweto ahagiye arabona ibintu atubitoroshye katururi kugira ngo abone umwana yaje hakunino baramufata bamwerekeza bimeze bite do yo Dobro Poja Uyu ari kwigikira imi hano ni wa mugabo Mantu uyu ni ucuruza ibiyobyabwenge ni babwiye uriya musore ngo aze bahuri aye aye darwajo padharo bit injira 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 abivuga nabi yari ari kwigura urimi Pochatsno Picasa aravuga iki Rusiya wibuke yagomba guhura n'abarusiya bagomba guha sample baso akela aye washi wenyine se Dejo. Ah, uri muri sefite umutima ukomeye none si mu Rusiya we. Reka Rusiya la tani ritu. Patan la tani, patan.
ko mbona usa nk'umuhinde bite byawe ragaraga shira hano shira hano rugunje abarusiya bakunda urwunje umide pasendagi kano kava mu rusiya uraza kugakunda rusiya pojaliste eta pojaliste lona lona kumbe mu nzira dore police mu nzira bimeze bite tuniye kyuni pita tu ha tero ke la tes bezer mer mila ha pina raja tunwemo katurari sore ikorano shiruru mujas kyaye ibine bice bambwiye ngo nkusanire bino kanse aya eh nibice bijambe hey baramufata tumre vada kiya tha watsezranishe bari hehe kya pa kwiki sasa uyu mugabo nubasa nkatabize nubasa nkatabize ukanyakire telefone ibicuruzwa bye wabibonye Kevin hey police police mukiri fuba na police baje kubwinje mantu ANC aba police bageze hano ANC umuje pasaiga mwa kampani kumbe mu pampi ya mugambani nta mahitamo nari mfite arok micro deal dakora cyane ariko niwe winjiza amafaranga ibyo nako bisungira kuba gwere imutsi ninjye giye kujya ninjiza ntabwo nzigira nkubabarira goli khaiga mantu uzamira amasasu mantu wa mujinga we mantu mantu bosara gambani we minister emele ki chatke bi ubu kuri icuro nta mu ministri numwe wagutabara nimba ushaka kwitabara ikirutiruka iruka mantu wa mujinga babo vandimwe babiri mantu baramugambaniye bimeze bite ubakunda ngo gukora business yo gukuramo abantu ingingo bakazigurisha impyiko imyijima urwagashya ni iki niki bamuteza urumuki arukubituyo hey sore barakubita mereza ishaketa usha yeboti ensi ko dal dena mumunake hans wo ngo mushukunye polisi baje bimeze bite hey sore arakubitwa sore bamumanuye muri etage gutyo bimeze bite nuko yamanutse muri etage parikana mataje nkari ya nyine baba barayubatse bakavuga ati kuko haba abana habi cy'umuntu aramutse amanutse barashyizemo akantu nyine kagira katuri musore naho yaguye mantu ari gucika bamugambaniwe n'uyu musore musore bamubwiye ngo mantu ni ufite umwana kumbe ni bavandimwe babiri na mantu yagambaniwe business barashaka kuyigarurira bimeze bite musore kwitukira hano abona umugabo ari gucika kure y'icyuma ku bitanu yeah bagano katuri bagano ahita parikano mbere y'ikigabo abapolisi bareba matu ashyiramo aramunaga aramunaga bimeze bite ye tacishini urebe musore ahita amanuka nta bwoba afite uburyo agendamo n'intare bucece kome abapampe ba matu bandi banyabiyobyabwenge bari bakiri hano faya musore yinjira mu modoka iri hakurino bimeze bite ahita acaho akurikire katurori masasu masasu mu nyubako bimeze bite sirikare abapolisi baje hakurino mu nzira agenda kubitana na polisi mantu ari kugenda kubitana na polisi umusore nawe inyuma yaje amasasu ameze nabi polisi ku banyabiyobyabwenge yagambaniwe yari bose arashaka kwigarura business ye umuntu arakugambanira muri business ye kugira ngo ndayisigarane byose bibaho katurori do faya katurori masasu masasu nuko byagenze musore yagonganye n'ikigabo kureba muri butu y'imodoka yari atwaye yarikanze butu y'imodoka yari atwaye nimba harimo iki yarebye marikanga abapolisi dore ngo baravayo uyu ntago bamuzi nawe bamusanganye n'abandi banyabiyobyabwenge katurori nyaa
kugera hano yarebyemo hano kurebamo indani harimo umurambo wa mama w'umwana harimo umurambo w'umwana nakuwa mama w'umwana bamubaza umubiri wose ingingo z'ingenzi bazikuyemo barazigurisha buri umuntu yari kugenda n'imari hari abantu babarwaye kandi bafite amafaranga avuga ati nicwe n'impyiko narabuze umuntu mu rupyiko agatanga amafaranga yose ashoboka bakakwica bakarugukuramo iyo ni business ikorwa cyane muzampa amafaranga kuko ni ingena nabwiye mu mafaranga uzi imishinga mba mbona muri filime nakora ninda mukambuza amafaranga bamuzanye hano uyu musore ninde ntabwo tuzi uwo ari we ntabwo tuzaturuka kandi na nawe uri na mantu hari uriya mugore wapfuye yitwa nde yitwa ana hari uriya na mantu se sinzi ibice by'ingenzi mu mubiri byose byabuze uravuga iki ngo byose byose impyiko imyijima akantu kose mu mubiri nyegaje imari yose ishobora kugurishwa reka dutegereze raporo ya kunare nindi butubwire uwo ari we baje gufotora mu rugo rw'aho umusore yabaga nkeneye ibirenze uwo musore kabiri rwose niko yitwa wa musore yitwa kabiri polisi rwose irabona ntabi iyobyabwenge acuruza we yigurira nyine ibintu akabigurisha byakoreshejwe yabirigisitarinze iyo kampani iyo bizinesi muri 2008 ariko mbere ya 2009 bisa nkaho nta muntu wari umuzi bisa nkaho atabagaho ntawe uzi icyo yakoraga murebere hanze yaguha bumenya ahantu hose umenya uriya musore ni muntu ki niyo byabirinze nyine aho tugomba kugera bahagere hose katurori murebe haracyari amaraso mu mitsi ye uzi icyo bisobanuye uriya mugore wapfuye ni mama w'akana yanywaga ibiyobyabwenge yitwa ana bisobanuye ko bamukuyemo amaso umutima w'ugitera yari akiri muzima tubwire cyangwa ufungwe ubuzima bwose ubwo ni burundu ni ukuri nta kintu ndarya guhera mu gitondo tugutumire sandwiches cyangwa tugutimbure abantu bari mu kazi akazi karyoshye ngo ibiryo kadafi nuko ameze bafate kamera ikamujabuka reka tubanze turangize akazi sinjya nkora ntararya nyumvire nawe ikigoryi kiri hano nacyo bari mu kirego cy'abantu bapfuye ngo tubanze turye sasa yararebye katurori do yatangiye kwibuka ka kana kari akana kagashuti ke niko kazaga kakamuganiriza nubwo ntaba adashaka kuganira abantu baramunukira uyu musore abantu baramujabuka yibutse umwana mu kaga karita ngo kajye kamurinda hazajya bari hose bimeze bite nyakubahwa kira bazanye ibiryo babanze barye gerasha hatko loge nahi to khaunga kaise ni gutte narya sama bukaziritse pet bulwata hai yaar e budka we foto ka vugana nawe sha atangiye kuvuga khul ke khao aur fir khul ke gao kholo mbere yari yanze kuvuga ariko abonye ibiryo aravuga bamukuye amapingu bano ni abapolisi baje gukora iperereza bamenya urugo rwe bimeze bite hey kugira mu nzu harimo umurambo
ni nyamunini yapfuye tata natekerezaga ubwo bira byose byabaga kwa mantu turi kurasana sinaha mubonye bibazaga hari telefone hano hari wayitabye ni Kadafi hello bite kada kone Russian translator urinde ninge wa musimuzi uraje gusobanura ikirusi gusebura ikirusi ya Francis ari hehe aap mujhe kyu daat rahe kubera cyereka abantu bose bandakari nakoze iriye kusa kumbere kabaje kureba kuri kamera biri kuri byagenze saba na 35 bakoze ikosa ryo kumukura amapingu rikaba kuri ko byagenze bakimukura ipingu do hey mucheri gukora bini byabaye kuri police wa musoro wa yarafu fungiye hey cyo yakoreye na mabara fata flash 37 saba na 37 yasotse muri police yose kuri headquarters ya police sore headquarters ya police do ara bangutse musore furya ba police hey ya furya ba police hey kature ibi nibyo bari kureba byabaye kuri kamera bakoze ikosa ryo kumukura amapi mpingu kubita ba police sore ni muntu ki ngo mbere ya 2009 ntago basi yakoraga icyari muntu ki Hey. Gukubita abantu. 15 seconds. Samuel ni minota 39 masogata. Okay, file. Mu minota ine yacitse, yacikanya amadosiye ya mwantu. Tibale hospital. Ndetse abapolisi bose muhiriza mu bitaro ba ANC. Fale ruko dodatge. Ijosi rya Francis n'amenyo yabikuyemo. Ngiye se dikte. Abantu bose bano babaye ba mapengo. Kigoryiwe. Kafi zalim cyose kabira. Ya uyu musore kabiri ni umusazi. Joski file pe Royal Military Intelligence ni lagaye. सिविलियंस की फाइल पे इंटेलिजेंस एजेंसी का कोड आमा दोस्त यहाँ का कोई मुस्तैद हाफ ये उस सारी मकोड़े प्रॉब्लम है बताओगे ये सारी जिसमें जो चीज़ चिपा जो चबा जा रही है आपको याद है एक बच्चे ने उसे थ्रेटिंग ईमेल भेजा था उन्हें वो कुमुसर वाले रेशमे एरिया तुरंत समरी हिट दरबार दी या कोई शक्सीनर जुट को कबीला रिक्वेस्ट आएगी फाइल पे लॉक हटेगा आईपी एड्रेस या का तुरंत मैं दोस्त यह तुरंत रिज़े और इसलिए सीआईए एफबीआई हाथ साफ कर तू अब जब आमा दोस्त यह कबीर अमेज़ा तुरंत मुस्तैद बने नहीं मोड़ ची कतुरुरी Noheriz, noheriz. Raho sakta. Bino bishora kwibasura musubira ushaka kumenya ni muntu cy'amadosiye amuvugaho ntayo bari kubona. Yari muntu ki ni muntu ki? Ese bose. Cyoheriz. Tuvera tugaruke hano. Sasa yafashwe ni sheri wa Ana yapfuye ni mama wa Kakana. Bino wa mushere bafatanije kwiba ibyo byabwenge. Nawe yafashwe. Katururi. Bino ko cyane kiri. Nta kintu nakoze. Sobe. cyari gitekerezo cya Ana. Ndagusaye ta. Niyo wabinkizemo. Please mujye cyane. Ndabigenze mu ndeke ngende. Ami ndenzalo. Twebwe abahinde. Groupe de massa. Tureme ibibazo byinshi. Masivat. Icyo ni bibi. Ani kabad. Seivat. Ibyo turi kuvuga bishobora kuba ari ukuri. Utarakana. Flat ke bad environment ke ukurikira gasopo muri New Delhi bad yerekeranye na ruswa ibyo byabwenge tujwe musibat ane wali hai tuzahura nibibazo sibyo pehle tu kyon nahi kehta sahi kuch utambwiza ukuri mama ndakubwiza ukuri ha kandana twembi babiri gusa njewe na Ana uriya mukobwa wa mugore bishe mama wa Kakana do ibiro bibiri bya heroin cura mwabyibye nice byiza cyane I like na amafaranga menshi ndabikunze wansungune no so umusore biti bogari bogari we nago mwari mubiri muri kumwe bogari ni nde bogari barabasa ni bogari nawe we mukira ufite agashoka ngiye kubara kabiri gatatu bogari nago muzi bogari yaravuga ko atamuzi kandi kuko ntago amuzi kature muvandimwe ahita akubita mu mutwe ni Kevin nyagasani uyu wo bari mu mikino afite muvandimwe wahumuye abantu bari mu kazi uyu mureke muze tujye gusangira mwana uranganze wakabaye wabanje kumbwira basi bakabo nta mikino bafite ushaka kumenya biriya biro by'urumugini kumbe dore hakuri no harakana banaze hano eyi we uto aguruka kumbe ni Kakana Kanaomi wa murambo bamaze kuzinga bano bari kurya bamaze kwica abantu ni ukurya
handsome kandi njumura mere bo uyu musore bita Bogari njari kunera ubwoba ndibaza police ko kine bulaye ushobora cyatambagaye police kandi twamubishi cyo sari cyo bivuze tandukano niri apura gwa hamara umuki wa gwa bunu wacu umuki muni n'ubukera rugendo mu buhinde barawuze jo bundi narindi gupanga kujyayo kumbu yohano ya telefone yigeze gutano yaragarutse kuyireba kakana durahantu bagashimuse bakakajyana karacyambaye iniforme y'ishuri bimeze bite cishwa akana umuki w'icuru bakazani nyo mama kai mama ari hehe injira injira wa ruzingo mwafunguye akana DC kana turaho bagafungiye ngafungiranye isaco kumbu yuguhindukira siwe mwana wenyine mu gihugu n'abana benshi bafungiye muhano ora cyafite umuteto wo kuvuga ngo bakingure twe byaratujabutse katururi bacheye gushobora cyane namubonye oya ngo tunemelego we wa musore niwe bakiri kubaririza hello hello namubonye hey aramakuru ya musore babonye ato musore amaze kwica mu myaka 30 abantu basaga muri za 70 ndetse abica furnye buri gufuka yica ikindi cyari cyo cyose sasu barakwereka wa musore bamenye babanga ye bamenye ni muntu ucyo ni umwicanyi ni umwicanyi utagira imba babasi do yica buri kimwe kandi gafurnye amagufuka ni umwicanyi watoshwe watoshwe sasu uramubona ariko ni umwicanyi watoshwe Hey sasu uramubona ariko ariko akaba akunda igihugu cyane umva amagambo umve wakunda igihugu cye ni special agent ni maneko uji wa leta y'ubuhinde hey wa musore burya ni umusirikare ni maneko w'ubuhinde watoshwe kwica uramubona ariko wakunda igihugu yanagipfira bari kutwereka umusore uramubona ariko Name Rocky. Mama we, ndasubiza inyuma. Umve. Rocky. Amasine yitwa Rocky. Mama we, n'uburyo cyo ndamura bibona nyine kari Rocky. Uramubona ariko ngamasine nya kuri bamwita Rocky. Biyaridi bavuga kabiri, ntaryo dukeneye ngo kumenya. Amasine bamwita nde? Ese filime yo bayisa gute? Kugira ngo umenye ko hano hantu hagiye kugurumana reba filimu ukuntu bayise ndicecekeye ni sembikiragi Rocky Bogari iyi filime turi kureba uri kubona akazina bayise ni iki ni iki nzongere kuvugana n'imbeba do kore neza bandebereho kumbe mantu bamufashe abo yajyaga akoresha kubita bamufashe kuri ibintu mwa mwigira nuko batari abafata do fayo mantu mantu ghante ka mantu wakinye ndaro we mantu tem kya bola tu warambwiye 3 din mein heroin ka sample lekar aa ko nzazane sample za heroin mu minsi 3 kincharu ko bitisu zagurisha impyiko zacu ngo ku isoko Ari lekin kitni bechne ka dhan Ariko business yo kugurisha ingingo z'abantu n'icyo yikora si wowe Tu mere sare da Kefe bas business zanje zigarurire n'amafaranga yose yatware Sharab ka polyvinyl mold ka Dagwa na formula y'ibanga nkoresha za liquor inkora Fine karenge Ukushora kuba twabivanga no nuri umugi tugakora inzoga irenze Sare turekle Wetware amafaranga yose Kure y'icyuma Amafaranga n'imibare Uzdin bitu ko Ukweruka kunyigisha imibare kumbwira ibintu byerekeranye n'imibare barambwiye ngo abantu barenga miliyoni bakoresha marijuana n'ibindi biyobyabwenge reka rero ngira icyo nkubwira
इस देश में हर रोज 100 to 150 लोग गायब होते हैं। आवान मगर तानु कुमुंसी मुरी चिकु चाचु बुरी रुकरी एंजरो। मेरे हाथ लग गए ना? अरे किचुमी मुरा मगर तानु निचुमो वाबीश। उनको कुकेज़ नीचे आवान मगर तातु। कुम्गा कनीचे आवान भूमि बितातु। Bisobanu imchiki bihumbi biri inugui. Oto 280 karoli. Aya mafaranga huanye na mili natiri yari makunya numu nani. Abari biche pjinji ingo so sabaya kwe mabangu. Jose biwe na mafaranga. Emibari. Nukabaga oba ibaranga. Kevin ni. Niyo wangu bitaga ngo kefe koribi. Kefe koribi. Kevin tuve. Kubitamuru hara rwangesha wa mujinga we. Ichi waratamuri touch screen ya anju kubitamu. Matai na to short circuit hota. Niyo wangu bitaga rero rushi muru hara byateza gasiri kwe mubwonko. Austin. Ye ni karta. Avugana uyu mugabo nkubita rushi muru hara. Ad wabona hagaza amafaranga menshi. Tiruto no. Kiye kugukuramo impyiko zawe. Une market. Zigurishe ku isoko ry'umurimo. Ranyumba yake uska power phir tere dono aankhein nikalunga gukuremo na amaso nenye kurishe ku isoko amaso niyo barayagura weho ngugumisha uri muzima maze nzakubwira amafaranga y'ibintu byawe byose nagukuyemo nkagurisha no turebe hagati yanje nawe kiska mathematics biduzi imibare kurusha undi sibyo bantu kandeka bantu akinyenda ndaruwe itumubaka ijosi mugabo ni umugome. This is Kabir Alawa. Uyu ni Kabir Alawati. File se hame abhi tak kafi information. Nana madosiye amuvugaho. Musuri yajean. Arahuye yisaza ku kanya. Kwa Eric Tek. Ya telefone. Baba Gizimana bari bamuhaye ngo bari yaza kuvuganiraho nabo. True intelligence. Uyu mugabo yari maneko rwose. 2000 se lekar 2000. Kubera mu 2026. Yakoze operasiyo kandi zigenda neza igihugu cyamutumye. Hagati ya 2023 na 2028. Training in Malta. Yagiye mu myitozo idasanzwe. Bamuhaye imidari myinshi rwose mu gisirikare bavuga ko adasanzwe. Thank you bro. Abe bola. Are suitor nahi de pa raha ye. Yavuze ngo ntago ari bwishyure inyungu ku nguzanyo ye. Uyu musore mu myitozo bamuhaye ni ugutwika, kuvunagura, kwica. Urishyura ngahe? Uyu ni nde nyiri iyi telefone? Mistake huye buzi. Wibeshye. Loan dete. Phone. Kwe tutanga inguzanyo ntago tugurisha amatelefone. Nimba ushaka kubaho mbwira. Nabonye kuri telefone ho akapa kiri duka ihita mwambura imbunda yihuse. We. Iyi telefone yabonye akapa kiri duka kanditse Eric Tek ari guhakana ko atari wagurishije telefone. Tubwo minisitiri w'abashinzwe umutekano mu gihugu yabonaga uyu musirikare n'ubyo yatojwemo nawe yagize mu bwoba. Vuga tu musirikare ni imashini. Kura yimbunda urushi. Kwa Eric Tek ku Kimisagara harasha mu iduka dore ngo harasha fire misebiti mujeri usorega imyitozo yawe na ministri w'umutekano mu gihugu yagize mu bwora avuga ati uyu musore nasanzwe misebiti misebiti jya ku bagabo n'abangu gutse vuna twika do n'umusore shaka kumenya telefone depoza hano iyi telefone ni yandi cyuma hafi y'umutwe Eric Tek arabangutse sorry phone kai me bare nje nicuriza ama telefone n'ukuri 15 20 mobile lege jata hi gusa uyu mugabo ajaza kenshi rwose akagura telefone akama kano kantu ngaba ari muri club nicyo nzicyo official records ke hisab se do kuri report za police hospitalized uyu mugabo ngo 2008 yakoze manuka blood wounds car accident me goli kan goba mufura mba muvuye mukora amasasu rese ni gute impanuka bavura umuntu yayikoze bagasanga amasasu mu biri we a military surgeon ndetse yanafuriye mu bitaro bya gisirikare nayo wada yadni hai kya isi uyu muntu ni umuntu urabatangiye kwibaza ubwo nimba ari n'umuntu hello hello boss online shopping nahi hoti yahan aana padega abhi kya hai na ye gym aur health food se nahi zindagi nahi milti hum bhi dete hara batangiye guhamagara arashaka kumenya iriya telefone ni yabandi nabashe gushimuta umwana mu rugo uwo mwana aramukeneye menye ngo hadmika giye kwaro ahantu uwo musore aherereye nima kubwira urandekura uranyishyura nigende wimbwira hari Patadunga. Ibyo biroroshye. Yinjiyame n'ibintu byose habuze gatunga nyice. Ubusi yanyica. Yanyataka nyicyuma ni wa mujinga. Kuchu namke kisi organ trader ke pas gaya hai. Aur dono phones ki location. Umva hana herere ari muri City Club. Niwe yagiye wa musore bari guhiga. Bimeze bite? Turi muri City Club.
형. 가토로리 turi muri Goa ni umujyi wo kuryoshya baryoshye baba ariyo banywa abantu rega baba bafite ibibazo byinshi bakeneye no kuruhuka mu mutwe ahantu hagashya hadahiye rero usanga abantu uzarebe nk'ibihugu bitaba mu tubari ujye ubibona by'abarabu ahantu nyine hadatwika hadashya niho usanga abantu bawe ujya kumva ukumva ngo baturitsa n'ibisasu niba usanga utamenye Do, hano ho harashya. Uri ahantu gushya biba bikenewe mu buzima rega. Abantu bakiyibagiza n'ibibazo rimwe na rimwe. Niyo mpamvu mbabwira nushaka kwibagiza ibibazo ahantu hagashya mujye mureba rega utuntu dusobanuye. Bimeze bite? First time, eh? Yeah, but... No bwambere se? Usuri ya jana. Olin lalikia, yeah, but hot. Abakobwa beza baza hano mwana. Foreign. Abahindi, abanyamahanga. Real boy party. Ariko minsi ishize abapolisi bajya kabata kano hantu. Kabi ANC. Nimwe nimwe abapolisi ubundi ANC ikintu cya Kevin. Ubese yidarla. Bikane rwo abwo kuza hano. Do. Sorry. Brother. Zuria. Zuria. Tuzo postman fati. Yeah. Wabarebye imbere ko wa muntu twohereza dutuma yahageze. Genda urebe imeri uhise menya ko uyu musore niwe bita ngo ni postman wa wundi bajya batuma barabizi ubu bamumenye ariko we ntago abazi buke nibo bamutumye katurore mu kabari Boss, mukire yaje. Do. Do. Leon. Salam bat. Suri yinjiye mu kabari. Ndagira ngo ukurikire filime. Kumbe yazanye n'uje kureba amenya batwaye umwana bari he Hari umwazanye? Yego. Ninde? Ni inshuti, ni inshuti. Iyo inshuti? Kone? Ninde we? Hey! Wari ugiye kureba yagarutse aricyo? Wiyita cisheni. Musore yaje ntajya avuga bose dore n'uriye. Buriya niwe ujya uza kugura amatelefoni. Aramwishyura cyo. Do hanze hahiye abasinda bari gusinda urwunge rumeze neza bari kurunywa ndakubaza bwarimwe do gutera do kicyuma aramubaga arakazinga shyiramo icyuma umugabo nta mikino afite nawe umari hehe ikakana nawe umari hehe ari he karira anta ari hehe ni wa mugore sasu hey kakagabo twabonye ngo naka bodyguard kabwa kenya thailand niko kicyo abantu bakora akazi kose kumbe bidatinze polisi bimeze bite niyo ya polisi hano dore umwicanyi ejo do sasu hano sasu sasu mu matuwarete do masasu aramushirana yo kureba hano sasu hey kome do do barakigira buretse kagabo
y'icyuma. Kure icyuma, gutera, dododo biranga, mugabo, kambura icyuma aragatera nako karakimwa, mbura, bose ni babi cyane bafite umwitozo, ibi bintu nakubyuka mu gitondo ngo ubikore. Hey, ni umwitozo, kambura icyuma, karanga, mukeri. Kanye, utayirandika mu isirikaho, buritse, punch, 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 hey. Nimwe, kagabo kagwa mu rwi, herero, kegekaho. Kura imbunda, kararasa. Mugabo yabuse, bose ni indwanyi. Katururi. Kumbe bidatinze, kagabo kinjiyemo hano bararibana muri boite b'indani. Kumbe kamurashe. Hari isasu ryamo hamye n'abafite agashoka. Kikwereka ko abantu babisindiye nta n'uri kureba ko hari umuntu wari mufite agashoka. Niyo mpamvu najya njya mu bubyiniro wapi. Nahuriye hese n'ububyiniro cyangwa iki? Katurori. Abapolisi nabo babyivanga mu bantu barabibona. Buretse. Dore polisi. Umusore yarashwe. Bafashe telefone hano barayimunagira. Tuvugane n'udukenera ku bindi bisobanuro. Bamusigiye telefone ku bindi bisobanuro. Uyu guhindukira abona polisi. Meze bite? Polisi nayo iri kumuhiga umugabo ari gushaka umwana. Kugera hano yabonye ibigoryi tu wambonye se sora arakurikira. Hey, kurikira imodoka. Bigabo byagiye afite agashoka ari kuva amaraso. Kejo ni kuri kaka modoka karamubona. Urabizi umugabo ufite agashoka. Sasu bise biti. Musturi yarashwe ari kuva amaraso. Uyu munsi wanunguye bogari we. Ntabwo wari ufunze ra? Kuki mwishe mama Naomi? Niwe wamwishe. Kuko niwe wajyanye agapfunyika ariko bose batekereze. Na Naomi mwamwishe? Oya, umwana ingingo ze ntabwo ziramera neza, ntabwo twazigurisha ku isoko ngo zigire agaciro. Ntabwo turamwica. Ariko amaso ye, amaso ye rwose afite agaciro. Uzi uburyo turiya tuntu tw'imbere mu maso dufite amafaranga? Ndagusaba akantu gato. Jya muri gereza ufungwe nk'imyaka itanu. Nugaruka uzasanga akiri muzima, tuzagurisha amaso ye gusa. Wavuga iby'ejo hazaza kandi njye ntabwo njya mbaho ntekereza ejo hazaza. Kuri njyewe ejo ntabwo njya mpabara, niyo mpamvu atagira ubwoba. Njye mbaho by'uyu munsi. Uyu munsi gusa, ibyo nuhamubwire. Wakoze ikosa rikomeye, ufite kurihanirwa. Ngwiki arakupwa. Arakupwa. Katurori. Mani, ibyo mwakoze biraza kudutwara byinshi pe. Hari uwaje hano kuri no? Kumbe umusore yaje hano muri farumasi. Atangira kwirwana ashaka imiti. Bamurashe. Uyu musore imyitozo yahawe ntabwo isanzwe. Ese byamugendekeye bite? Umusore ese yatse imodoka aza hano nino. Ndagira ngo ukurikire. Musore mu gisibe yaraje amena mukuri. Katururi.
mugabo yaratojwe bari ikinyaba bizi ko nyina agomba kuba barakugira ngo abeho ibyo bintu bagomba kubimenya nta muteto wo kuvuga ngo ubusenge ikinya ngo nwe ngo nwe bira ni ibyanyu cyo muteto mugabo bizi ko kuba ugomba kubabara ni ibintu bigomba hey cyase utaba barabye kanya gatugapfa guhitamo bikura misaso harari cyihandura meze bite Kumbu kwe kura misasa gatangira kwibuka icyo gihe bari bagiye muri ekografi niko babyita we n'umugore bagiye kureba umugore we yari atwite ibuka umugore we n'umwana barapfuye icyo gihe umugabo yari yarateye inda sheri waneye inda ntayigutera yamuteye inda bimeze bite bimeze bite umusore yaje hano koga yamaze kwihandura misaso umusore yatangiye kwibuka icyo gihe yari avuye kwa muganga avuye kureba umwana uri mu nda azanye amafoto y'umwana uri mu nda umusore yageze hano witaba telefone yarebaga umugore mu modoka umugore wa kiraho yaragunzwe hey atwite umwana we inda ari imvutse uyu musore burya kuko yarababaye nuko abona umuntu yarahumuye ngo ugire ngo ubona adaseka nta gisekeje abona umusore nawe yararashwe uwo munsi saso abapolisi uwo munsi baratabaye n'umusore yari yarashwe katurori ibyo byarabaye katurori ifoto ya kakana sasa kano matu y'umwana yabikuje ibihumbi cumi na bitanu kuri konti y'umuhungu wakundanaga na mama we umva yankubise hano ahantu hose ubona n'uburyo yateragamo icyuma uriya musore kumva umusore ntihano ari guhiga uriya mwana batwaye umwana bari hehe bimeze bite sasa yaje hano kuri flash afite hari inzu yabonye iri ahantu umusore hari inzu yabonye ni kuri ya flash ikizu kiri ahantu arabanza yishyiraho igipfuko mu kanya hari ahamagaye nyakubahwa babwire ko ndengana babwire abapolisi bamfashe niba wundi wagiye kumurangira buretse kuraho korona arabanza kabil banyita drip usango kare uzambona vuba ngiye kugufunga mbwira uri gushaka akana gato kanomi si byo ni muzima dufite amashusho yafashwe na kamera yabikuje amafaranga amubwira ahantu yayabikuje niba ushaka kumubona rero Kevin na Luke Pereira baramatirije ngo ngire urumogi nshyire amato bankoresheje nk'agatego bantera ubwoba kuba ari bwice Naomi na mama we ariko bishe mama wa Naomi ni icyo nzi ahita akupa polisi ibyo birabaye amakuru mbahaye urabizi dushaka umujyi wose yego yego hari abantu bakora akazi nyine ubona bafite n'ubunebwe
adashaka gukora kumbe tuvu yariya umusore yaje hano ingo bible of life kumbe hariya hari akana basezeye yahabi bible of life basezera kana kidayomi deka iske jese behave karega to apne mama papa nimwitwara neza namwe tuzaba rikora musubire kuri ababyeyi banyu utwana kana kageze gutya kuri cya kigabo cy'icicanye buri abana n'abana beza n'umutima mwiza ubuhari kana kaza gupfuka ikigabo ese nange nitwara neza nk'uriya mwana muzanyemerera nge kureba mama wanjye nakana tukwemerera kumba umusore yaje hano hantu bagurisha ibikinisho by'abana hari ubabonye baramutweretse अरे काय को मार रहा है सर कुछ मोंगो भी तरुबा फशुंगो ने उचे इंदा टेम बेरे सिबिया चब गए इंजे गैस मैं नीचे चिरिम क्या उसमें देख रहा हूँ ना नाचे नु चिरिम नाचे नु चिरिम फशुंगो ने उचे इंदा सेंगुरु सिबिया चब गए इंजे कुरीबा वाप देखो मामा गोवा की पुलिस तुरंत जिम गए वो जो कुन पुलिस फटे वो पुलिस बादो तेरे बादो कुमिता सनियों बगवा मुझिंगो अरे कुसुंगु जिम्बागो अरे उसमें उसमें कुछ gufungurano kumbago harimo ibiyobyabwenge harimo kokayine abagabo batwara ibiyobyabwenge mu nta polisi wapfa gukeka ari ahantu jya mu modoka wa mugingo ye cyatugukubituri na muzima abagabo babari mugaje kwirirwamo bafungurira muzingo ni bazima du umva nta kintu bizo nyakubo myself drug sambaltam cyicho ni toni byerekene ibiyobyabwenge umwana wigeze umubona akhe kakana gato ye mungi bani hogi umwana ni mungi mungi matlab mungi bisobanuye inyoni umve mal beshte inse abana bajya kwiba bakera rugendo bakatuzanira bakaferisa imwe na rimwe bagurisha ibyo bya bwenge kumbu yakurikiranye yakurikiye umwana ringa kamga tari akazi ka abana kabakoroshye cyane toy shop se car ga bafata ibikinisho by'imodoka aho babigurisha ibyo bikinisho biri ibyo bya bwenge abo bana rero bagenda bazengurutse ibikinisho nta mu police watekereza ko ibikinisho by'umwana birimo ibyo bya bwenge abana ni abantu byoroshye gukoresha niwe bita ku kazi ibyo bikinisho bijyana muri ya zone bakiniramo ibirimo ibikinisho byinshi abapolisi ntabwo bajya bapfa kujya gusaka aho hantu ngahantu abana bakinishiriza ibintu ngo hari ibiyobyabwenge nibwo haza undi mwana nanone gutwara kandi gapfunyika karimo urumogi ako gapfunyika bagaha undi mwana akagatwara wa mwana dore niwe wagatwaye kakana dore ngaka drugs ka bag pahunchta hai teesri jagah ako gapfunyika bakazana ku muntu wa gatatu drugs ke badle bag mein purani joote umuntu wa gatatu abahe inkweto ni un joote mein client ke credit card ziriho credit card z'abakiriya no makarita ya banki ni barodi ikongera bakazinyuza ku muryango w'inyuma hamwe bakinira abarimo makarita ya banki wahapele bache ke haath mein credit izo credit card nanone baziha umwana wazanye ibi byabwenge kongera kazicanaho katururi umwana kumbe police uyabona police ayita yibigofero itayitsimba ahisha umutwe afite umutwe utajyamo casque barawuze yaje kwicara hano trustini tisra bacha wo bagu uyu mwana aragenda akicara hano agahura n'undi mwana ugomba kuhita utwara za ATM ATM cards akazitwara akinjira hano mu byuma bya banki bimwe bitanga amafaranga harya nta banki namamariza maze kuraburiza kazano bakabikuza amafaranga y'abakiriya bahawe ibiyobyabwenge sega nishan nahi rehta kyunki cash mein na kimenyetso kibaje ari cyo aya mafaranga yabikujwe wapi aur din mein 20 30 credit cards ka kho jana etsi baso byo kubura ya makarita ya banki ni ibintu bisanzwe police na kintu yakeka sir alag alag police stations etsa ubana kenshi bananyura hafi ya police ariko police nago yakeka umwana muto none uri no kwinyurira imbere ya police umusore ari mu nzira agenda baramubona baramubona uriya ni wowe uriya ni we bari kumuhiga ushobundi yakubise abapolisi buzuye dekota bose arimanukira hey abagabo baba baratojwe mu nceri bise bite sora komeza imbere yakurikiwe do kugira nagiye kubona bona arimo dukiza bigatwara umwana wa mwana umaze kubikuza amafaranga arimo dukiza ikamutwara
abarara baba barateguye system y'ukuntu bagomba gukiramo no kubona amafaranga. Erega nago byoroshye ubuzima. Do sore yakurikiwe. Hey, warashaka kubona umwana. Hey gabo, cha mwitirisha riyize azi ko umwana rushora kuba yamubona. Gutegereza ngo polisi zaje kumuzana ngiki byo naga byumva ibyo byarabaye. Tuvera tugaruke hano muri iryo joro. Do muri iryo joro hakunino haraho yaje. Do Injiran. Yeah. Injiran. Do. Katuri. Do. Injiran abana bakoreshwa imirimo yo gutunganya ibiyobyabwenge barabatoje. Bakoresha abana bato ni batunganya ibintu by'ibiyobyabwenge abagabo bakajya gucuruza abagabo ikintu barikwemo ni ibintu by'imitima na santima. Hey ujya aribye arumirwa ubwana buto kumbe aribye azi ngo ni kakana ntagariko gusa n'utundi twa ibigabo biri gukina game ibintu abana bakabaye aribo bari gukora byo gukina game abana bagira gutya kubera guhumeka n'ibiyobyabwenge byinshi bakikubita hasi kandi umuntu ukora mu biyobyabwenge gutya ni nawe uri kunywa byinshi kurusha ubinywa. We ruzingo byuka sha byuka utunganyira umugira ibyo muntu bigabo na mutima bigira. Iki cyana kiri kwigirishwa mu mukangure. Arakibuka. Katera. Musubire mu kazi. Ibyo arabibonye. Abana bagira gutya bakikubita hasi bakagwa ibihumure. Kubera swingi nyinshi. Yo. Komeza imbere. Meze bite. Kujirano abona hari n'aba babazwa abona maraso abantu bagubuke bakuramo n'ingingo bagukuramo amaso bakayagurisha ari abantu babakeneye amaso kuri bantu yabonye umurambo bamante bamukuyemo amaso nyagasani n'ibindi bice by'ingenzi by'umubiri bikenewe kuri bana abona hari akana nako bakuyemo ibice by'umubiri kandi gafite twatuntu ku maboko kumenyera ikakana niko kakundaga kwisiga utuntu kavuga ati ngenza ashinga iduka na kagasarode kwa fili kita ku nzara z'abantu. Dore abana hano do umba abana iyo bamaze kwigira nabi bazana n'ibintu by'ibishinge bakabakubita ibimogi kigiye gutera umwana urumogi arakibona umwana mutigire amaraso atagutarukira sasu ku mutwe. Hey uyu mugabo najya avuga yabaye ipupu yabonye byinshi bituma atemerewe kuvuga buri umuntu uvuga batarabona bimeze bite vayo gutyo bimeze bite vayo ku kigurya ni intare n'uburyo genda murabibona tu ni intare kubita ikigoryi hasi kure shabana batuye umugabo gakunda igihugu n'umusirikare twarabibonye yaratoshwe kura amenyo kubita inyundo iriya ni kinubi zirango bizitera kanseri. Do kigoryi we kizanano kiba cyambaye masike kirinda ibiyobyabwenge abana nta na masike kibaho. Do aragikandagira. Do gisaza imigeri. Halo kandeme Naomi yaligeho. Naomi mumuzane hano mu isaha imwe ninde tuvugana amurasa imisumari
ye kiski awaz thi icyo jwi riryana bye bye kandi ubwo uzishwe icyo umuvandimwe wawe kaga tugira sa gucu rugira ikintu umutwara murasa imisumari imisumari ahita namukupa abasa muvandimwe yafashwe katururi muvandimwe yafashwe do sora zano meza arayitunganya gufatira hano ikiro cy'urumugi agihuza na gatara hano bwa butara umwe bujya mu peteroli kikubita hasi kakaka aha nimba barabwitaga ngo iki turi kabisa uja wabitekerejeho wigeze utekereza ku bugingo bw'abana mukoresha wese wigeze utekereza ko abantu tubaha ubuzima bwiza kurushaho hari abantu twica tukabakuramo ingingo zijya gutabara ubuzima bw'abandi bantu barwaye urumva tuba turi gutabara n'ubutabazi bw'ibanze tuba turi gukora ikintu cya nyacyo icyo kintu ntabwo ari icya nyacyo ibigoryi ariko nta nubwo bibara nk'aho byica abantu ati ubuzima arangije urumogi rwagana uko rushiramo usaba imbabazi bari abantu mbere y'uko upfa bivuze ngo arangije akatagaze katagaze gaze igiye kuzura hano urarumogi rushirira hasi nirwo rwari rufashe ririya tara rya rijyamo peteroli niryo bita gatado ndakeka riri kubita hasi ahiririmo dore gaze mu nzu dore gaze mu nzu dore gaze mu nzu umupolisi hano ari guhamagarwa nawe dore gaze dore gaze kuki utavuga katurare do tara ryikubise hasi mu nzu yuzuyemo gaze haraturika fande yabyumvaga kuri telefoni yabyumvaga kwezi niyaga ntimugire ikibazo karyane gatari murasubira mu rugo yamagaye abashinzwe umutekano niri mama gahaye mama ari hehe kumbe dore ka kana ahantu kari mama wari kumwe n'imana mama we twamwohereje mu ijuru tubinyujije muri iyi ambiranse hano niho bakubagira bakagukuramo ingingo ntabwo ushaka kubona mama wawe mu ijuru umwana amenye bagiye kumubaga ngo amaso ye bakeneye kuyamukuramo impyiko ze ziba zicyoroshye abapolisi bidatinze bageze ahantu hari ba bana baje kubafata babatabare polisi ikizimya moto umusore yatabaye ahantu twahabonye do umwana bagiye kumubaga amaso umwana baje ku maso ye abagabo bakubona ugenda bakavuga atari amaso biyamwivugisha ngo ufite amaso meza ayo maso hari abayabaramo amafaranga atari amaso ku isoko yaba ahagaze angahe atariya muntu ko mbona ameze neza mu mubiri nka kuriya mba ndi fiti muba mubibona ntanda ntaki nta gasore gashima imana n'abantu ngende umusore ushima imana n'abantu bake hari itaye zabuze nizo mba mfite iyi taye yanjye ku isoko ry'umurimo z'umufunga ihagaze umusore yaje hano ko taye ntakivuze taye se ni ibikere n'abantu mbona bafite taye ariko mu mutwe ukabona nta kintu kirimo twigarukire ku kintu kiri mu mutwe icyo nacyo nagifite kiri mu mutwe hari n'ikiri ku mutima noneho si ibyo gusa hari n'icyo imana yamvuzeho nta gihinga bajya babeshya abantu ngo he ntukagire ubwoba ngo hari icyo imana yakuvuze yakivugiye he se yakibwiye nde ntimubere gukora ibintu byiza wicare gusa ngo ngiye ngo nicaye ku isezerano twe twicaye ku mirimo yacu myiza nta by'amasezerano twicayeho by'amasezerano se ni ibiki hano uriya mwana mufitanye iyihe sano ku buryo witeguye no kumupfira barara baribaza umubano nk'uriya uri seriye ntabwo uba ari mwiza ikigabo kivayo cya kevin amaso ye turi ngaya umugabo yarababaye nk'uko nakubwiye amafaranga y'uyu mwana arimo amafaranga menshi wabibonye urashaka kuyareba yo
mugabo yagizemo n'ubwoba. Kakana gati bigo byamaze kugakuramo amaso kare. Abagabo nta mutima bagira. Amaso bayashyize no mu gacupa karimo ibintu by'amazi kugira ngo bayasigasire nyine. Ni ibigo biba byaragiye bikangaje abaganga bazi gukuramo amaso impyiko iki. Umusore yagize ubwoba. Abagabo nta mitima bafite, nta mikino. Umwana yarwanye ashaka gutabara akana gato bagakuyemo amaso. Fungura ako kana amaso y'uwo mwana nayo abashe kureba icyumba turimo. Yagasani, abagabo nta mitima bagira. Ayo maso shawu zipura zirimo bano bagabo baba barababajwe mu nceri. Umugabo yagize arike kubera umujinya aranatitira bura n'icyo avuga. Yafashe ikote yorosa amaso y'uyu mwana atanabona ibigiye kubera hano. Ndagira ngo ukurikire filime. Arabareba n'amarira mu maso. Mwese ndabakuramo ingingo z'imibiri yanyu ku buryo nta n'urukingo muri busigarana umuntu yanagurisha ngo avuge ngo umufite agaciro. Faya, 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 sasu, bimeze bite? Sasu mu kaguru, ku mutwe hose, cyari, cyarimwe, tera, do, sore, fite uburyo ki bangutsemo. Katurori, arabangutse, arabangutse, faya, faya. Icyo ni cyapa cyari kituvangiye Valence Ndahiro katwikomereza filime yacu bimeze biti. Sasu, hey, sasu, faya, usore bamushyiramo, hey, do, hey, do, wakora sore nije ariko ntagari mekanike arabangutse. Mushinya, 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 mushinya ito waga, mushinya, mushinya. Do, bagabo, do, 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 hey, do, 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 chuma, chuma, waga, no moshi, jinya, wajinga mwe, wajinga mwe, minu, do, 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 jum, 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 chuma mujo, hori, hori, mama we, haraiye, haiye koko, je, wega kanopiwa, kawe, mugabo, je, kumagabo, shkwanya guza, chuma, do, chum, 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 mujinya, fite, bishu mwana, izi ni business mbi, mana b'igihugu muri kubangiza, do, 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 mana b'igihugu muri kubangiza, mushishu, nyondo, biranga, squata, do, hey, chuma, chuma, urwagashya, hariya ni kuba hito, hey, arabishe mu minota mike cyane. Umusa, nta rukundo mbafiti, mukata n'ingoto jya umenya gupfa utanduranije. Hey, nta rukundo wagirira abantu nk'aba. Abishe umwana bose yashyize hasi, n'ababari hafi n'inshuti zabo za hafi n'imiryango, genge yose ngo gengo. Icyane njya numva kivugisha utwo tugamba ngo ni kaboy. Abatarapfa rero, umugabo yaje hano amaso umwana bayamukuyemo. Nawe ndebere, abagabo nta mitima bagira kugera hano. Amaso y'umwana dore ngo barayarasa, amaso y'umwana dore ngo barayarasa. Urakibona ariko wa mu bodyguard wo muri Thailand, aka kagabo kaje n'indwanyi, yaje gupakira utwangushye, yaje gupakira urebe, urebe, pakira hano diyama, amafaranga, do, katururi, kura y'icyuma, hey, twimurike, twimurike. Kagabo kavuye kuri timba yako y'amavuta kayiguze kwa Zayitsevu Zayiskwingi. Katururi, uyu nawe kure y'icyuma, hayere rimwe, to, karamubaga, karabangutse kuko, hey, vuga uyu musore karabangutse. Kagabo kare, to, gafite na kari sopure cyane, to, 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 karamutamika, mama we, hey, to, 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 karabaga, ndetse kagabo kare rero nawe aragatera, usangira n'udakoramo, bimeze bite? Hey,
kora y'icyuma fayo nkwereke fayo do barakikira giki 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 baga wapi squat arakogosha arakogosha do do icyuma do biranga biranga do barakadoma baradoma na bose ni babi icyuma n'inkweto bigwa hakurya hari abakubiswe inkweto zibavamo hari abakiri gusamba hari abakiri gusamba bimeze bite aha mugabo yarakaye bose yabanze yarakaye kagabo ni indwanyi bimeze bite urebe do tera squat do blitz do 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 arabaga arabaga kamushyiramo kamushyiramo debiri do buretse hey kagabo urebe witonze kagabo yagashyizemo do umusa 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 musa saza ndiso karagisa karamusama karamutera kagabo ni kabi cyane bimeze bite do urebe umusa urabizi yikuramo icyuma n'iryinyo ahita gakata ingoto byose ni imibare yikujemo icyuma ingoto ahita kabaga umugabo ni umwihano mana uranyibye aho byose ni imibare byose ni imibare umutwe uba ugikora neza nta biyobyabwenge birajyamo ese bite ibyo birabaye do sasu hey mugabo atarajya kuri sasu subiza imodoka inyuma arebe ko yaca ishene kivuye ngo kimugonge faya faya sasu sasu ku mapine sasu katururi arapima neza yitonze sasu rindi imodoka irakazinga gapari kuko amavuta arameneka yo Aro ni kuri polisi hari umuntu uri gushaka kunyica yahamagaye kuri polisi hari umuntu ushaka kunyica uwo mugizi wa nabi kandi icyo gize aderese nazibagiwe mwe mukure telefone yanjye mumenye ahantu berereye araje agiye kunyica uyu we nta muntu atinya polisi iraje polisi iraje reka nigendere banza unyumve polisi igiye kuza kurayo imbunda sasu ryanga kwinjira ye twaraguze twarahebye yibutse ko yahebye amafaranga ye menshi hey twaguze imodoka za antibare ntago isasu ryinjiramo rasasu urebe ko ryinjira shaka kunda se abibarega rasasu barega nanjye inshuti izi ni za modoka amasasu atinjiramo hey abagabo baba bariteganyije kuvuga ati njye noneho nta n'ikintu kizamungabanyiriza mu muduga wanjye urebe uyaza hano imbere y'ikirahure cye nta kintu wakora polisi igiye kuza mite ntabarwa ikurangirireho kagabo arakareba agatunga imbunda yitonze urakora ibiki gatunga imbunda ibyo ntacyo bimaze agatunga imbunda urakora ibiki imbunda apimira ahantu hamwe araharasa irya kabiri rero rifata irya gatatu irya kane irya gatanu do ahantu hamwe yaraharashe ikirahure kiragenda kiroroha imbunda ibona umwenge icamo hey buriya nta kintu kitameneka ntibazakubeshya kagabo arakareba faya ku mutima hey ngo uri mu modoka ya antibare ngo iki ni iki hey nta hantu urupfu rutagusanga hey kagabo yagashyizemo kisha umwana kisha umwana muto yari umwana w'inshuti ye n'umwana umubwiye ati nanga mama wanjye n'abantu bose kukubanya nga atari ko weho nkwanze nta kintu ku isi naba nsigaranye cyo gukunda niyo magambo akana kamubwiye kari agapampike karyaga boro kakibuka kariwe wakagurira gusa umugabo asa nk'uwanze ubuzima kuva umugore we yakundaga n'umwana baca ishene ndetse n'agashuti yari abonye na kubakishe umugabo yicaye hano yumva ubuzima n'ubundi ntacyo bumaze isi iriho abantu babiriho imibabaro
dore buri isi nimbi nubona umeze neza nukagire ngo niko bizahura ejo ugomba gukubitana n'ibishide nabyo bigashira ariko kongera ugahura n'ibihe byiza yarebye ikigabo kumbe nago kirapfa uri gutabaza yi abona isansi iri kuva mu modoka ni count week aragitwika cyari kibonye wo gitakira cyari kibonye wo gitakira umugabo nawe yabonye iyi si n'ubundi ari iy'abantu babi ubona nta keza kanyu ibaze nk'abantu nzanira filime nziza nk'iyi ariko nababwira ati mobayiro mani yanjye basi ishyiraho n'iki n'iki turebe ko hashya ntimushyireho iyi si koko ariko yibuka umugore wapfuye uriya mugore sha akibuka na ka kana akana yagakundaga nako karamukundaga reka nanjye nipfire ariko yibuka ka kana akongera akibuka kikwereka ko abana ari babi ibaze ikamyo yaje ikagonga umugore watwite n'umwana babishaka akiri aho Yesu Kristo yarabye gutya imbere burya we ntago ziva mu cyungo ubonye ka kana akana yari azi ko kapfuye kagapampeke yararebye ikumbi dore ngaka karahari umwana aracyari muzima umwana ni muzima yaragiye kwiyobora yarakaribye abona akana karacyari kazima imbunda ahita anayihisha umwana atambona n'imbunda akagira ngo ndi ibandi kandi ari byo atambona n'imbunda akagira ngo ndi umurara kandi nibyo yahisha imbunda akana katanayibona muri ibintu by'abantu bakuru bikanganye bibi nimukabyereka abana akana kamuguyemo umupampe kaje kumuririra karavuze ati niwe muntu wenyine ubu nkunda ku isi uyu nawe yarishimye arazi ko umwana yapfuye nawe ubwe yari agiye kwiyica katururi mugende murebe indani nimba nta yindi mirambo irimo n'iki n'iki urabazi nyine abapolisi bo mu buhinde baza birangiye uyu muganga ko n'amaso afite kumbe wa muganga ubwo yajyaga gukuramo akana amaso kabakwereka uko byagenze kaka bodyguard ko muri tayilandi kahise kica umuganga ahubwo abari we gakuramo amaso kubera uyu mwana abantu bose bamwikundiraga na kaka bodyguard ko muri tayilandi karamufashije hafi ya bose bapfuye abandi bari bujyanwe kwa muganga yabishe bose ubwo umwana mushyira imodoka yanjye umusore bamufashe ariko yishe abantu benshi shawe abapolisi bageze barumirwa yishe abagizi ba nabi b'igihugu cyose menya ubu nta mugizi wa nabi usigaye hano yajyanye n'akana gusa abapolisi barabona ko byose yabikoze agira ngo atabare aka kana ofisiye afande gira akantu ka nyuma ngo usaba se ko mbizi muri bumfunge tubaze barakwereka hano hari umusaza wifitiye akaduka ke n'iki n'iki nzacuruza mpaka abanzi bagaye ni muze nzacuruza agasupamaketi ke ni kuri baho ni alimentation yo mu gatsata yitwa baho nyine ubusanga ariho hantu icyamamare mpahira umusaza kumbe nyiri ya alimentation dore nguyu yaje guhahira umwana utuntu muri alimentation yitwa baho yaguriye umwana wa munsi ubwo wari uri kumwe na polisi umbabarire narakwihakanye cyagiye bavuga ngo ni akajura yarakihakanye gusa ubungubu polisi yose iziko tuziranye ese buryo ushuzi no guseka ni ubwa mbere akana kamubonye aseka bogari we uzi no guseka bivumbuye uyu munsi ko uzi guseka uyu mugabo ni ubwa mbere asetse ubundi ntajya aseka ngiye kumara igihe nari polisi bigomba kumufunga uzantegereza ariko byibura buriya bagabanya igihano kuko bavuga ati n'abagizi ba nabi yari ari kurwanya bahemukiraga abana ati se wa mwana basi wanyambira basi bwa nyuma nyambira n'akana
Umugabo ngo agiye kumara igihe adahari. Agiye kuba agiye. Ni uko babeshya bose ngo ngo narindi Dubai niho maze igihe nkorera kumbe yari ari imageragere. Hari umukobwa wambwiye ngo niko ajya abeshya abantu. Kwereka akana karamuyambiriye. Umusore ubwo bagomba kuba agiye kubikwaho gato nk'umuntu wagerageje kwihanira kandi hari inzego zibishinzwe ariko ubwo igihano nyine nabo bahuhamo. Akana karamuyambiriye. Ibyishimo bivanze n'agahinda. Gusa iwe gereza ntakimutwaye n'ubundi abayeho nk'uri muri gereza. Umuntu usubaye hatareba agasobanuye abarutwa n'utari n'uri gereza. Gereza aho bariba n'agasobanuye. Nagiye Madrid nsanga barakariye. Ngiye iwawa nsanga bariba agasobanuye. Niki niki. Akana twasize kamuyambira. Umusore nawe bajye kumufunga. Agafilime bakitaga Rocky. Wibogari reka nzi ariko mbasigire makano mwe mwitu.